Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu udahari ntaze kunsubiza inyuma ambwira ati kandi byatangiye ntahari cyangwa se sinari impari dukubite subscribe tuyikunda nk'amata y'abashitsi nurangiza kuduha subscribe kandi naho ngaho kunzo gera noneho ubundi twigire mu makuru atari ivumbi tuba twabateguriye kugira ngo turusheho kugenda tubere ku kuntu isi imeze twarabyiyemeje ifo tubikore nkuko twabyiyemeje reka twihute cyane tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru iyi ni Tehran cyangwa se uyite Iran Tehran ni umurwa mukuru wa Iran ndetse na Iran Kuva uyu munsi mugeze haya makuru none haya ntabwo asanzwe Iran imaze gutangaza ko higiye gutera Saudi Arabia ndetse na Iraq ibingibi bikaba ari itangazo rimaze gushirwa hanze na Ministeri y'Ingabo ya Iran bikaba ryashyizweho umukono na General Hussein Salam Alhan uyu nguyu niwe wamaze guhita yemeza ibingibi by'iyi ntambara igiye kuvuka hagati ya Saudi ndetse na Arabia n'ibingibi rero nk'uko murimo murabyumva natwe ni nkako tubibonye ntabwo tuzi neza iyi ntambara igiye kubi turuka Iran kubera iki ishaka kwiyongoza Saudi Arabia na Iran na Iraq biraterwa n'iki bitubije gute ibyo biturutse he no kuvuga ngo kugeza ubu isi yose ihanze iritangaza amaso ndetse leta zuzu umwe za Amerika nayo yari yagerageje kwerekana ubutasi igerageza kwerekana yuko hagati ya Iran na Saudi Arabia umuriro ushobora kwaka ariko kandi ikaba yari yagerageje gukora ibishoboka byose ibimenyesha Saudi Arabia nk'abantu basanzwe bagendana bafite n'ubushuti bahuriyeho muranabizi ko mu minsi ishize ndetse n'ejo bundi hashize naberetse inkuru ya Saudi Arabia ndetse na leta zuzu umwe za Amerika barimo badacana waka ndetse Saudi Arabia igerageza kuyegereza cyane Putin kugira ngo bakomeze gukorana nawe ariko leta zuzu umwe za Amerika bikayibabaza cyane ariko ntabwo yigeze ishaka kwihererana ibingibi yakoze ibishoboka byose imenyesha Saudi Arabia amakuru agiye kuyibaho vuba na bwangu ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari ivumbi twarabyiyemeje ifo tuyabagezeho yego niba uherereye muri leta zuzu umwe za Amerika ukaba ariho dukurikiranira gatanu kuri gatanu guhaye ikaze ushobora kuba uri muri South Dakota cyangwa se ukaba muri House muri Houston uyangu ukaba uri muri Boston birashoboka cyane gushobora kuba uri muri izo ntara muri New York Washington DC ndetse na Chicago Miami mwese abanyarwanda muri izo ntara mwese mudukurikirana tubahaye ikaze turabizi ku isi yabaye umudugudu niyo turi kuganira mu makuru tuba dusa naho turi kuganira twegeranye niyo mpamvu ngomba kubaha ikaze mwese abari muri Ohio ikaze tutibagiwe na Dayton mwese mbahaye ikaze reka dusimbuke dusubire gato hano muri Iran tubanze turebe mu by'ukuri Iran kubera ikirimo guhigira gukubita Saudi Arabia ndetse na Iraq byaje gute byaturutse hehe ibingibi ni ibintu byatunguranye cyane birimo birasubira mu bitangazamakuru bitandukanye ndetse basubira kuri iyi nkuru ya Iran ukuntu ishaka kugaba ibitero hano muri Saudi Arabia reka twihute cyane tubanze tubirebe ryari itangazo rya Iran yashize hanze igerageza kuvuga kugaragaza ko ifite impungenge cyane cyane zo kuba abaturanyi bayo byanze bikunze aribo bivangavanze mu myigaragambyo ikomeje kubera mu gihugu cya Iran ati kugeza ubu ngubu birababaje cyane kuba iyi myigaragambyo irimo intoki za Saudi Arabia ndetse na Iraq ibi bihugu ntabwo dushobora kwiyumvisha ukuntu byijanditse muri iyi myigaragambyo iri kubera muri Iran no kugeza ubu ngubu yanze kurangira
ikaba igikomeza kujya imbere mu makuru dufite nuko abategetsi ba Saudi Arabia aribo bashoje iyi myigaragambyo ndetse n'aba Iraka batangira kujya babaha amafaranga aba bari kwigaragambya ndetse babafasha kubona buri bintu byose bafatanyije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu ati kandi mu makuru dufite agaragaza neza neza ubufatanye bw'abantu ba Saudi Arabia aba Saudi ndetse na Iraka barakoze ibishoboka byose kugira ngo iyi myigaragambyo ntirangire muri aya makuru bagaragaza ko byanze bikunze bishobora kuba abangaba ba Saudi Arabia na Iraka bashobora kuba baratumwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika none ikaba ariyo yababwiye yuko bagomba gutangiza imyigaragambyo ndetse bakanayisponsoringa kugira ngo ibashe gukomeza ntinarangire Leta ya Iran iravuga iti twumva ikintu gitoya cyane nk'iki ngiki cyabaye gishobora kuba aricyo kikiri gukururuka mu gihugu cyacu kugeza ubu ngubu buri muntu wese w'umutegetsi muri Iran aribaza iyi myigaragambyo rwose n'ukuntu ishobora kuba ikiri kuba ikiba muri kino gihugu kandi ikomeza no guhitana abantu benshi abandi bakasiga ubuzima bakakomerekera ngo ntabwo turi kwibaza impamvu ki iyi myigaragambyo itarangira ariko kandi mu bushishozi no kune no kureba kure niyo mpamvu abangaba aba Iran bahise bamenya amakuru yuko ibi bintu birimo abantu ndetse bakomeye ndetse n'abaturanyi ba Iran aribo bakomeje kubijyamo babyijandikamo mu minsi yashize mu byumweru nka bibiri imyigaragambyo itangiye uyu nguyu umuyobozi w'ingabo muri Iran uyu nguyu nababwiye ko yitwa Geno Hussein Salama Alhan nibwo yafashe umwanya agerageza kubwira ibi bihugu yari amaze kubona amakuru abwira Iraka abwira na Saudi Arabia arababwira ati mwitonde dufite amakuru yuko ari mwebwe mushobora kuba muri inyuma y'ino myigaragambyo ariko kandi nubwo yabibabwira ubwo yabibabwiraga nta kintu bigeze bamusubiza bamuciye amazi hafi ya bose ariko yarababwiraga ati uko byajya bigenda kose amakuru dufite atugaragariza ko aba bantu bari kwigaragambya ari mwe mubatera inkunga ariko nyamara ni mwicare mubizi yuko nubwo mukomeza kubatera inkunga aya makuru turayafite kandi byanze bikunze muraza guhura n'ikibazo kimwe gikomeye icyo mudashobora kwikura imbere ibi ngibi byabivugaga asa n'ugerageza kubarabura kugira ngo niba banabirimo bagerageze babivemo ibi rero nibyo byavuyeho imbarutso yo kugira ngo Iran ifate umwanzuro wo kubishaka gutera Saudi Arabia ndetse na Iraka baravuga bati baduyi bacu ndetse batatwifuriza gukomeza kuyobora bari hano hafi yacu kandi turanabishoboreye nta mpamvu yashobora gutuma tubitekerezaho rimwe cyangwa kabiri kandi cyo kubakorera tugifite nta mpamvu rwose ahubwo reka tubahe warning tunabateguze tubabwire kuko uko bagomba kurya bari inenge byanze bikunze tugomba kubagabaho igitero kandi nta kabuza ibyo twiyemeje gukora tugomba kubikora kugira ngo tubigereho ntabwo dushobora kwihanganira abantu batugambanira kandi duhana imbibi nabo bati babigufashwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikajya zibaha amafaranga bakayaha abantu bigaragambya noneho bagahurushaho gukomeza gukaza umurego hano muri Iran rero natwe aho twamenyeye aya makuru kwari turimo dushakisha ikintu cyo gukora kugeza ubwo twafashe umwanzuro wo kuba dushaka kugaba ibitero kuri bino bihugu bibiri kandi byanze bikunze turabikora kuko bino bihugu turabyishoboreye cyane turabikubita bigasakuza rero niyo mpamvu kugeza ubu iri tangazo barishize hanze reka dutegereze turebe niba Iran koko ibyo yavugaga biri seriye turebe ko izadukira Saudi Arabia igatangira kuyirasaho ngayo nguko reka dusimbukire mu yandi makuru uwiteka aguhezagire